Nyakuba ministre, nyakuba munyamabanga uhoraho wa minubumwe, bayobozi bakuru b'inzego z'umutekano, abahagarariye imiryango y'abarokotse genocide, bayobozi mu nzego zitandukanye z'igihugu turi kumwe uyu munsi, bafatanyabikorwa batumirwa batuye intara y'amajyepfo, muraho neza. Rubyiruko, bana bacu, mukomere. Umuhanzi Rugamba Cyprianne mu bihangano byinshi byiza yadusigiye hari indirimbo ye yitwa Urungano, nifuje kwifashisha kuri uyu munsi twibuka urubyiruko. Urungano rwanyu rwishwe mu genocide yagize ati: Rungano nkwibuke, nkwizihize, nkogeza, nkuvuge, nkuririmbire n'ejo. Nubwo hari benshi tutamenye cyane mwebwe generation ya nyuma ya genocide, iyo twibuka abacu tubibuka tunabizihiza. Tubavuga ibigwi duteraniye hano rero uyu munsi ngo duteranire hano rero uyu munsi ngo twibuke urubyiruko ku nshuro ya 29 ryanahuye n'imyaka 10 y'ihuriro ry'urubyiruko igihango cy'urungano. Tubirebeye mu ishusho y'imikurire y'umuntu, umujene ufite imyaka 29 aba ari umuntu mukuru ndetse ufite n'inshingano zitandukanye, haba kuri we ubwe, umuryango n'igihugu, ndetse kuba inkwakuzi, hari n'amaze kubaka ingo zabo. Umwana w'imyaka 10 nawe ni umwana utangiye guca akenge, uri hafi gusoza amashuri abanza. Aha amaze kumva no kwiga byinshi. Nifuje ko twifashisha aya mashusho yombi ngo turebere hamwe urugendo twakoze ndetse n'ibyo tumaze kwiga muri iyi myaka. Mu gihango twahanye cyo kubaka u Rwanda duhagaze he? Twize iki? Turinda dute ibyo twagezeho? Igihango cy'urungano ni umwanya ukomeye wo kuzirikana urubyiruko urungano rwanyu bari bafite inzozi nk'izo mufite uyu munsi, bafite imbaraga n'ishyaka byo gukorera igihugu. Muri iri huriro tugira n'umwanya wo kuganira, tukigira ku mateka yacu, tukaganira no ku ndangagaciro n'ubutwari byaranze ababohoye igihugu, ndetse n'umwanya wo gukomeza guharanira ku imvugo never again iba impamo. Kwibuka abacu bizahoraho. Ababuze ababyeyi, inshuti, abavandimwe, mwese nagira ngo nongere mbabwire nimukomere. Mukomeze muharanire kwigira no kubaho kandi neza, kuko dufite amahirwe yo kuba mu gihugu kituzirikana. Batumirwa, bafatanyabikorwa, bana bacu, nagira ngo dufate uyu mwanya twongere dutekereze ku byo twagiye twiyemeza mu myaka 10 iri huriro rimaze. Ese nk'uko tubyiyemeza buri mwaka muri iri huriro, tugira uruhare mu guharanira ubumwe no kurinda ibyagezweho. Ese uruhare rwacu ni ruhe mu kurwanya ipfobya n'ihakana rya genocide yakorewe Abatutsi? Ese ni gute mukoresha imbuga nkoranyambaga mu kwerekana ishusho ya nyayo y'igihugu cyacu n'ukuri ku mateka yacu? Ese iyo mutashye mu rugo muvuye hano, mwibuka kuganiriza abo mubana no kubasangiza ubumenyi ku mateka y'igihugu cyacu? Rubyiruko turi kumwe uyu munsi,
dukwiye guhora iteka twibuka aho twavuye ndetse nitwibagirwe ikiguzi cyatanzwe ngo tube tugeze aho turi uyu munsi ibyo nibyo bizadufasha guhora tuzirikana intego nyazo ziri huriro abatanze icyo kiguzi gikomeye cyo kubohora iki gihugu cyacu bose bari bahuriye ku ndangagaciro yo gukunda igihugu barirenze ndetse bitanga batizigamye kugira ngo tube dufite igihugu cyiza kandi gitekanye ntabwo baduhaye igihugu gusa ahubwo banahaye abanyarwanda agaciro iterambere ubumwe n'ibindi byinshi byiza ese twabitura iki rubyiruko bana bacu nkuko twabyibukijwe na nyakubahwa ministre w'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu n'ubwa mbere mu mateka yacu hashize imyaka 29 nta bwicanyi bubayeho mu Rwanda ntabwo dukwiye kwirara ngo aya mahoro tuyafate nk'ibisanzwe ndetse nta n'urwitwazo tufite rwatuma tudahitamo neza kuko amahitamo yacu arasobanutse ntabwo twakwirengagiza intambwe ishimishije igihugu cyacu kimaze kugeraho haba mu rwego rw'ubutabera gushaka amahoro n'umutekano ku isi imiyoborere myiza ikoranabuhanga guharanira ubwuzuzanye hagati y'umugore n'umugabo guharanira iterambere ry'umwana w'umukobwa n'ibindi mu Kinyarwanda duvuga tuti nta heza haruta iwanyu abarwaniye iki gihugu bazanezezwa no kubona muharanira kuba u Rwanda kubaka u Rwanda mukaruteza imbere twese dukwiye kwibonamo nk'abanyamigabane muri uyu mushinga wo kubaka igihugu cyacu munyemerere twibukiranye bimwe mu bishobora kudufasha gukomera ku gihango twagiranye ikoranabuhanga dufite uyu munsi ridufasha kwigisha bidasabye ko tujya kure mukoreshe neza aya mahirwe kuko uburezi ari urufunguzo rufungura imiryango y'iterambere benshi muri mwe uyu munsi mufite za smartphones muzikoreshe neza mwiyungura ubumenyi mugira ubushishozi mu gihe muhitamo abo mukurikira nibyo mureba ku mbuga nkoranyambaga kuko byose atari uko ari ukuri cyangwa ngo bibagirire umumaro mujye muhitamo neza muhangane n'ibyo benshi mu rungano rwanyu bagwamo byo gushaka kugera kuri byinshi utavunitse haba mu mbaraga cyangwa ubwenge bakanyura mu nzira z'ubusamo arizo mwita shortcuts mukomere ku budaheranwa uyu munsi u Rwanda rutuwe n'urubyiruko rwarokotse jenoside ababohoye igihugu abagizwe ibikoresho byo gukwirakwiza ingengabitekerezo ndetse bakagira n'uruhare muri jenoside hakaba hari n'abantibindeba buri wese mu mwihariko we afite ibishobora kuba byamuherana ariko mwe kwemera washaka ko mukomeza kwirebera mu ndorerwamo y'amoko kuko ntawe byigize bigirira umumaro buri munsi jye mufata umwanya wo gutekereza ku byiza cyangwa ibibi bishobora kuturuka ku byemezo mufata cyangwa ibikorwa mukora haba mu gihe cya vuba cyangwa mu gihe kiri imbere mwumvise ko icyizere cyo kubaho mu Rwanda cyazamutse ubu turakabakaba 70 murumva ko tugifite umwanya wo gukora kandi byinshi mureke dukore ibyiza rero nimugire uwo mwemerera gukora ibibi ikibi yitwaje ko ari uburenganzira bwe bwo kuvuga no gukora ibyo ashatse
uburenganzira busesuye ni iterambere ry'ukuri so gukora ibyo ushaka ahubwo bituruka ko kubwumvikane no gusenyera umugozi umwe uburenganzira burangirira aho utangiye kubangamira inyungu rusange bana bacu nagira ngo twibukiranye ubutumwa bwa nyakubahwa wa Perezida wa Repubulika ubwo twatangiraga iminsi ijana yo kwibuka ku nshuro ya 29 yatubwiye ati nk'abanyarwanda tutazongera kwemerera na rimwe uwo ari we wese ushaka kudutandukanya kuko twabigize birenze ibihagije ubu abenshi muri mwe mumaze gukura muzi ukuri kandi mumaze gusobanukirwa ko usenye ubumwe bwacu abasenye igihugu cyose uru Rwanda nirwo dufite rwonyine nta rundi ubwo bumwe rero mu bukomereho nk'urubyiruko muragaragaza imbaraga nyinshi mu kubaka u Rwanda ariko intera iracyari ndende hari bamwe mu rungano rwanyu bakemera gukoreshwa n'abashaka kugira inabi bagakomeza gufobya genocide no kubiba amacakubiri kandi bakabikora mu nzira mu izina ry'urubyiruko no mu izina ry'abanyarwanda gupfobya no guhakana genocide ni ibikorwa by'uburwari bigamije kubaroha tube maso rero tubyamagane ntabwo mukwiye kuba mwaceceka imbere y'uwo ari we wese wakongera gushidikanya ku nsano muzi iduhuza ariyo ndi umunyarwanda ariko ubwo mwari muzi yuko turi kimwe mu bihugu niba atari kimwe gusa uretse n'abaturanyi bacu basangira ururimi n'umuco ubwo abashaka kuduteranya babihera hehe batumirwa abana bacu mumfashe dushimire abanditsi cyane cyane abakiri urubyiruko ndetse n'abandi bakomeza gutanga umusanzu mu kuvuga ukuri no kubika amateka yacu mu nyandiko ndetse no kudufasha kwihugura n'uburyo bwiza bwo kuyaherekeranya nta mubare runaka rero uhagije w'ibitabo ubushakashatsi indirimbo imivugo n'ibindi byavuga bihagije amateka yacu munyemerere kandi mbasabe ko dukomeza kuba hafi y'abarokotse genocide yakorewe abatutsi mukomeze kuba abarinzi nyakuri b'abagenzi banyu aho muri hose rubyiruko muri isezerano ry'imbaraga n'imbaraga zidacogora z'igihugu cyacu tuzi neza ko kwirebera mu ndererwamo y'amoko amacakubiri aho dukomoka tuzi neza ko kwireba mu ndererwamo y'amoko amacakubiri aho dukomoka tujye tunibaza tuti ubundi ninde ubyungukiramo ese birashoboka ko mwebwe urubyiruko rw'uyu munsi ari mwebwe mwabishyiraho iherezo ese mwatwemerera gukabya inzozi zo kubona generation yanyu ariyo izadufasha gutsinda burundu uru rugamba rw'abatuvugiramo n'abigize abavugizi b'abanyarwanda bagamije gusenya ubumwe bwacu bana bacu icyo tubifuriza nk'ababyeyi nuko mu myaka izaza nimusubiza amaso inyuma muzashimishwa nuko mwasigasiye umurage w'ubumwe icyo kizabe igihango cy'urungano gihoraho mbifurije gukomeza kugira ibiganiro byiza dukomeze kwibuka twiyubaka.